Hi guys, makuru yanyu amazina nitwa Sadiki François. Nangize ngo mbaganeze gato kukijyanye na stimulus check cyangwa se amafaranga y'ingoboka yabashe gusinywa na Trump tariki 27 z'ukwezi kwa gatatu mu rwego rwo gufasha abantu muri ibihe turimo bikomeye bya coronavirus. Nkuko mubizi imirimo henshi yarahagaze, ni muri urwo rwego rero umukuru w'igihugu yabashe gusinya trilioni ebyiri cyangwa se biliyoni 2000 kugira ngo abashe kugoboka Abanyamerika ndetse n'amakampani atandukanye muri iki gihombo cyatewe na coronavirus. Muri ayo mafaranga biliyoni 2000 harimo biliyoni 300 directly zigomba kujya gufasha amafamilies cyangwa se abantu ku giti cyabo. Aho ngaho ni ukuvuga ni amafaranga menshi cyane, biliyoni 300, harimo amafaranga agomba gufashwa gufasha abantu mu ngeri zitandukanye. Buri wese ufite social security card wakoze nibura umwaka ushize cyangwa se imyaka ibiri ishize agomba kuyabonaho. Umuntu wese w'umusingo wapritse ama tax return agomba kubona amafaranga 2200, ariko ku muntu ku bantu bakorera munsi y'ibihumbi 99 by'amadolari ku mwaka. Naho ku mafamilies ku bashakanye bakora ari babiri bagomba nibura kuba bakorera munsi y'ibihumbi 198 by'amadolari ku mwaka. Ni ukuvuga ngo rero umuntu w'umusingo agomba kubona 2200. Niba waraplitse umwana uri munsi y'imyaka 17 ugomba kubona andi mafaranga 500 kuri buri mwaka. None nari ku mafamilies abaplike hamwe nk'abashakanye ni 2200 n'amadolari 400. Niba waraplitse abandi bana ni ukuvuga ngo ugomba kubona ayandi madolari 500 kuri buri mwaka, ariko icyo gihe azahabwa kugeza ku bana babiri gusa. Niba waraplitse abana batatu muri umuryango, waraplitse nk'umugabo n'umugore mukaplika abana batatu, mushobora kubona ayanyu 2400 nk'umugabo n'umugore, mukabona noneho n'ikindi gihumbi cy'abana babiri byibuze, bikaba 3400. Iyo niyo maximum cyangwa se niyo mafaranga yo hejuru ashobora guhabwa umuryango umwe. Icyo ngira ngo mvuge rero cyangwa se ikinsunitse cyane gukora iyi video ni ukugira ngo hatagira abantu bazakora mistake cyangwa se bagacikanwa n'aya mafaranga. Aya mafaranga ku bantu bapritse ama tax return bagashyira konti zabo za banki muri ARS cyangwa se ukayahereza umuntu wa kwapurike ama tax ukamuheza konti yawe, aya mafaranga azaza directly kuri konti yawe nk'uko wabonye amatasi n'ayandi nayo niko azaza. Naho ku bantu boherejwe amacheki, aho niho ngira ngo ntinde cya gatoya mbasobanura yuko ayo yo azaza nayo, ariko azaza atinzeho gato kuko ayo ngayo azatangira kuza mu matariki y'ukwezi kwa gatanu. Matariki ya mbere ukwezi kwa gatanu nibwo treasury ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika izatangira kohereza amacheki. Naho iyi tariki ya 13 z'ukwezi kwa kane abantu basaga miliyoni 60 z'Abanyamerika batangira kwakira amadolari kuri konti za ya stimulus check. Naho bari abandi bazatangira kuyabona mu kwa gatanu, kandi bidasobanuye yuko azahita bageraho, bamwe ashobora gutinda akaba yamara n'ukwezi cyangwa se no kurengaho. None ikibazo kiri nko ku muntu ushobora kuba yarapuritse amatax bakamuhereza check, ubu ngubu akaba yarimutse. Ubaye utakira ahantu ho wari uri, birasaba ngo wihute bishoboka uje kuri posta iyi minsi sinzi niba zigifunguye, ariko nibura hari igihe usanga harimo self service, haba hariyo fomu yanditseho ngo change the address. Ni ukujya kuri iyo fomu ukayuzuza ugashyiraho adresi zawe nshya kugira ngo ya cheke niza ikagera mu posta bazabashe kubona
adresse yawe nshya babashe kutera agapapuro cyangwa se babashe kuyerekeza mu cyerekezo gishya utuye mu bungu. Indi nzira ishoboka ni uko ushobora kujya kuri website ya ARS ugakreatinga profile ukabasha guhindura adresse zawe cyangwa se mo kimwe ugashyiramo cyangwa se mo kimwe ugashyiramo direct konti ya kugira ngo amafaranga azaze direct kuri konti yawe aho byaba byoroshye kurushaho. Ushobora no kubwira umuntu wagufashe ku aplika amatax aba yabikwemereye akabigufashamo kuba wa ku updatinga ugashyiramo konti yawe niba warahemberwaga amatax kuri check, kuko nibwo buryo bworoshye. Naho niba unashaka kuzana abona kuri check, make sure ukomeza checking ya mailbox yawe, kandi niba warimutse ujya ku posta please uhindure address. Haba harimo igapapuro kanditseho change the address. Nayo makuru nari mbafitiye. Ikindi mugomba kwirinda na ba scammers igihe cy'amafaranga ariyo nk'uku nguku na ba scammers ba benshi, maybe na bazabikora indi video ubutaha y'uburyo ushobora kumenya scammer n'utari scammer. Ariko amahirwe masa, umunsi mwiza. Ya akantu gusa ngira ngo ndangirizeho nuko aya mafaranga mugomba kubizirikana ko atagomba kuzira icyarimwe. Na mafaranga bashobora kohereza mu byiciro ni n'amafaranga ashobora kuzaza inshuro imwe, kuko urumva ufashe miliyoni zisaga 800 z'abaturage buri wese ugafata amafaranga ibihumbi nibura 2,400 buri muryango mu kwezi kumwe, ntabwo yagera kuri miliyari 300 zigomba guhabwa imiryango, ariko ashobora kuza ameza atandukanye. Gusa naye atangira ntabwo azagera ku bantu rimwe, niba utayabonye ugomba gutegereza. Mugenzi ashobora kuyabona icyumweru, uwo ukayabona hashize ikindi cyumweru. Ni amafaranga menshi, abaturage ni benshi, igihugu ni kinini. Ashobora kuza mu byiciro, gusa niba uzi ko konti yawe imeze neza amafaranga uzayabona nta kabuza. Gusa nk'uko mubizi mwese, icyorezo cya coronavirus gikomeje kugera cyane kuri benshi, abarwayi bakomeje kwiyongera, abapfa bakomeje kwiyongera. Dukomeze twihangane, tuguma mu rugo, dukaraba intoki uko bikwiriye, twubahiriza amabwiriza yose ya leta ndetse n'ay'abakangurambaga b'ubuzima. Turabashimiye rero, mugire umunsi mwiza. Ufite ikibazo wakwandika hasi muri comment, then twaza kugufasha cyangwa n'abandi baza kugufasha kugira ngo tubashe gusubiza ibibazo byanyu. Murakoze.